Nk'umuco. Ndi kukumva. Iyo umbonye buriya utekerezaga iki? Njyewe mpita ntekereza ko ndi hamwe n'umutindi. None se iyo wibonye ukandeba ukareba na nyoko, buriya utekerezaga ngute? None se ubundi ndeka nkubwire, ubundi mwese sinabatinde, wowe uri umutimbwe n'amafaranga ugira. Ubundi nkawe wambyaye. Wamenye ukuntu nyoko namujinjuye? Uzongera kumbyara wowe, ibyo bikoti bishaje. Nanjye ibi myenda yancikiyeho. Kukubyara. Imyenda yancikiyeho nawe. None ko nakubwiye nzongera kukubyara ukankubyara. Nyine ndi kukubwira uzibeshe kongera kumbyara, niyo haba mu bundi buzima ukibeshe kumbyara. Ubwo ruswe na rumanyo ina riraje. Ariko ubundi iyo urebye ku isi, ubonaga atari heza. Ni heza se ngo wageze ku isi, iyi si se ni iyawe. Nta hantu turi mu kanya bagiye kutwirukana ngo ntitwabuze amafaranga. Abaki ntawe. Nire si wandenze amavi, nta wandenze amavi sha. Ariko uba wigize umusore, aje ubundi kwakwanya na ntuzi, na zirimo abagabo. Akagukubita gatangira kumuruma, hari umugabo uje urumana. Oya, ibyo wari urabizanye, ibyo ni twe cyo kuvuga. Nabara niwo nabonye akagabo kanosha. Uranosha. None se umugabo akanoshana baragukubise ari yewe ngo mukinye ngo muze mumungure hejuru uzongera kuzajya umume kwanza njye nari gushaka n'inkuru zawe cyo nyumvira arega iyo bagukubise nawe wirwanaga wana muruma urakaruma inkomo ariko umuco tiguku nuko agiye hera inde nyoko ndabizi ko nari numvise ngo yagiye gupeza riraruguru mu murima ngenda ndabizi ariko siniko wabona atarikije koko ako sikaza nkubaze mu ubyo ni ubundi niba ari kije bwese wamuzanye ari uwo umuyobe kaza ibibazo byawe nawe cyane ko ndobonaga waba mu muntu muzima kandi nta numwe muzima urimo ako Yesu Kristo nta mazima muco aya naneze nje nkubesha none sikaza nkubaze I will tell you true nakubwiza ukuri nicyo bisobanuye I true fruit warashime ni warafaka men ngo wabimenye nje ndizi kuvuga icyongereza ikibazo cy'ibisaza nkamwe nawe nubundi nubwo nzagafara akongereza gakeya nubundi wanze kunyishurira amashuri nubundi nanjye ndiceya ejo niba nk'igisaza nkawe nkandavura uzavuga ngo umwana wanjye yigize ikinani ariko kaza nkubaze shira akaguru ku kandi nanjye ngishireho mpangara ngo uhangarwe kaza nkubaze nyine ndahabura nyoko agiye mu Buganda aja muri Kongo wakurikirana inde nyoko akaja mu Buganda aja muri Kongo wakurikirana naje mu Buganda niho ntazi muri Kongo sese y'amazi nose ngiye mu Buganda ariko akaja muri Kongo waje he naje mu Buganda we ngo ngiye nyoko agiye muri Kongo aja mu Buganda noneho waje naje muri Kongo kaje kaje muyimbwa kavuna umuheto waje muri Kongo icoco kandi none no mu Buganda sinagiye ubundi nasubirayo kabiri kwera I hate you. Ubundi reka nkubaze mwana ubundi wirabye ubuntu usanga uri umuntu muzima nawe ukagenda ugategwa n'ishimwe kuko uri mu bantu Ngunyumva renda tegwa n'isoni nineyo oya urutwe kwinya ubwo unuko wineye wasimbiza uri gutuma mvuga n'ibintu bitumvikana kubera nkawe sinari nzi iyo uvuye nari niyicariye none nyumvira ukuntu utangiye kunyira ariko umva ikintu nje ndiko kuzuza mucu urumva yewe niko ni gute wagera iwacu ugasanga turi kugenda tugeragera iwanyu mugata mubihisha arega ntabwo ari ngombwa kujyagagura iwo bandi nubwo njye najya iwanyu hari nkaba ndi kubereka ni ingeso mbi mba ndi kubereka nkavuga ati ntimukazajye mujya mu mazu y'uw'abandi none se twa ntabwo tuba twabihashe twabitetse mbese akamucunyira se byiza ibiseyote nari iwanyu nibyo uri kuba nararugiye kunshurira ngo nari iwanyu biriya biseyote se ni benshi warishyuye umushogoro ntabwo se byari nawe nimba ari ibiseyote uzaze mbiguhe mu bijari bibisi mujye kubyitega none mwe ko tugiraga iwanyu kugira ngo iwanyu mugahita muhisha ibi ariko njyewe ntabwo ari ngombwa kujya iwacu mu rugo bagukubita mu rugo reka nkubwire kwanza mu rugo haba hari abantu benshi haba hari abashumba turi bugaburire kwanza ejo bundi uranyibukije hari urwarushumba rwacu rwa Damascene rwaraje duteka umutsima w'abantu bose turi bujye mu rugo noneho rugira ngo nuwago gonyine ruravuga ngo mabuja buretse kugusaturana kwera kuko ngujya rwarawuriye ruhita ruma arasi ruzi gutewe dore rwana rurya nuko ukasura bijye gusura bima aya nukaza muhanye ndikumana nuko rwa Damascene muhanye ahubwo niwo ufite inda nk'iyo none ujuza ni kujya mu rugo kubera none se none kuza kujya iwacu kajya ubusarira niba uje no kunshurira va hano none kubama gutwaje ukaza kutuneraho kamucu ntuzongera kubima va hano ugiye kamucu jya utamenya kunkura nari kukubwira bano basaza baje batubwira inkuru nyinshi ariko izo zose nzemeye pe oya kubesha twe twarakoze kuva kera si mwakoze iki muri reba ziriya ndege ngo niba ari za duruni iki duruni dorone mureke tubesha irare yigendagamo nubwo ubu isigaye inakoreshwa ikoranabuhanga uzi kuba neza nkadasembuka nkataje hasi kandi iri gucumba ukagira ute nkasimbuka nkangira hasi ngatwara ngo yabaye iki uvuye mu ndege yabaye mu ndege oya ntabwo kuvuga ngo ni indege baranayirasaga nka guca yahanuka nkamanuka ndi kwisunika ashaka kugira itagwa nkayifata neza ego kinyuma akura mucu bibiri bya ibisoza bikutubesha ariko ubu ndi muranabizi uramu perezida wa Amerika nijyo wanamwimitse. Kugira ngo umwanya mubyi amafaranga mana yishyuye se ntanyambuye se Arakwambuye. Biri kubesha. Njye ndambiwe ibinyoma by'ibisaza mwabisaza. Ndumva njyewe mu ntambara ya Shikarama nahitirene uzuye ibintu nakoze. Wakoze iki? Ewe we nagenderaga ku kibabi. Izi nkuru ndazirambiwe, twigandarira cyane mwabisaza.